Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandimwe, arabazate se inkwano iyo ari deni ninde ufata inshingano zo kubisobanurira umuryango. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah abad. Iyo inkwano ari deni, icya mbere nuko muri Islam biremewe ko umuntu akwa inkwano z'ideni zizishyurwa igihe zabonekera, ariko akazihutira kuzishyura igihe azaba abonye ubwo bushobozi bwo kuzishyura, keretse baramutse babyemeranyije ko ziba zitinze ariko atari urwego rwo gukereza ideni, ahubwo ari urwego rw'ubwumvikane. Hanyuma iyo bikeneye ibisobanuro ibyo ngibyo, ubusanzwe uwo ari wese yabisobanurira umuryango, uwo ari wese yabisobanura n'uwo ari wese yabivuga, kuko uwo ari wese biri mu nshingano ze, kuko inkwano ubusanzwe ni umutungo w'umugore, ni nawe uzihabwa, bityo yemerewe no gusobanura impamvu atazibonye azazibona nyuma. Hanyuma ariko nanone bikaba byiza kurushaho niba ari ikibazo umuryango wagize, kigomba gusobanurwa, ni byiza ko umugabo ari we ugihagararamo niba gikeneye ibisobanuro. Naho gutanga amakuru gusa, niba ari ikibazo cyo gutanga amakuru gusa umugore yayatanga n'umugabo yayatanga, naho iyo ari ikibazo cyo gusobanurwa gikeneye ibibazo, gikeneye no kumvishwa umuryango no kugira ngo bahabwe ibisobanuro bigendanye n'icyo kibazo, icyo gihe nyir'ugusaba ideni niwe ubusabwa kubisobanura. Ntusabwa kubisobanura no kugaragaza impamvu atategereza kugeza igihe aboneye izo nkwano, hanyuma akabona kuza gusaba cyangwa se gushyingirwa. Bityo bisobanuye n'umugabo nibyo biba bifite ishusho kurushaho, ariko ibyo ngibyo aba ari igikorwa cy'ubwumvikane. N'umukobwa aramutse afite igihagararo cyo kubisobanura kandi ntibimugireho ingaruka mu muryango, icyo gihe nawe yabisobanura. Wallahu alam.